Ese ubu uru telefone ndumene sengani barazijyanye, ni ukuri kw'Imana. Reka umuzungu arye. Fata feri comedy twaye. Sha, noneho uyu munsi ndabona ikubiye tu. So chéri, uri mubi. Yewe, icya mbere kigiyemo. Chéri, uri mubi. 100 ndarirya tu. Wambabariye nkakora ibyanjye kuko udatuma banjya koko. Nabiretse, Mana yanjye. 2. Ino beti bikubiye, chéri, humura wowe. Kubiye se mbura kubwirirwa? Reka iyi ngiyi nyiterekereho senkani. Yewe. Senkani yose nabwirwa nkabura. Gabanya umunwa, amafaranga n'ibyo uyakorera. Nese wayakorera kuki wameye ugiye kuncaho? Senkani reka nzirundo utyo ndebera, kandi nuko ndebera nk'ubu bayishyizemo igitego. Oya, nibayakurye sinicwa n'inzara, si wirirwa uyahereza umuzungu. Shamani, ubu nzajya kwiyahura hejuru y'iyi beti. Ese ubu uru telefone ndumene senkani barazijyanye, ni ukuri kw'Imana. Reka umuzungu arye ko wayimye umugore wawe mubana. Mbabarira, kandi amagambo yawe niyo atuma abana. Barira winyitwaza. Njyewe uyu munsi iyo bandiye, ejo ndarya, urumva? Jya umbabarira rwose ibintu iyo ndi. Urarya se ngo umahere? Ntabwo ushyira muri urwo rwobo rwawe ngo ni urufu. Icyobo hari ubwo narya. Kasongo ye. Wowe urya. Reka nshyire kuri maniyo maniyo. Chéri, nterekere kuri Bayern, reka bariyo nshyiriraho. Terekera ikuzimu. Wajya ugabanya ibibazo kuko ayo mfatisha turahita tuguramo agafuka k'umuceri. Bayern 1, serebura po serebura, Bayern 1, yewe. Cyokora mana, ubu hazi. 20 di 20 ndayariye, senkani bari bazijyanye, ubwo ndi kubura tarandi. Ubwo urumva uriye rero, urumva 20. Ubaye umugabo, urwobo rwawe uyu munsi urarwuruba. Ariko se wareka kuyagura agafuka k'umuceri, nayo nkayungukisha, nayo nkayabetinga karabyara 100. Reka nterekereho ku makipe sha. Reka nze reka manze nyiterekere. Terekera ku muvuzi, tambwira ko uriye, noneho tugiye kurya tu yariye umugabo wanjye, tugiye kurya. Umunsi ndarya inyama mvuture, nanjye umwobo wanjye uyu munsi urapakirwa. Umenye uvuga. Habaye iki se kandi? Izeni ntabwo bazijyanye se? Urabizi rero chéri, sibyo? Aho kugira ngo njye nziya hejuru y'iyo beti yawe, reka nkusige nigendere. Ariko se uragenda Iyo ujya beti he? yawe izagusasire. Ariko reka mvuga Ikumese. Ko nishyura inzu, hari ubwo bakwirukanye wabuze ibiryo, wambabariye Inzu ko ni iki yiririyemo? Niyo narara hanze nariye, uri kumva? Uyu muzungu atuye hehe ko? Atuye he mama ngo ujye kumureba? Njye umuzungu hari unijya amafaranga. Niza hano ipipira umuntu nayo ko yama 5 icyo akora. Mbese iyi phone wayikora agatikera nanjye nkitahira ko nashatse. Ngo ukore iki? Ngo ukore iki? N'ibibazo rero nifitiye. Sigara n'iyo nzu yawe uzayijya. Umuzungu andiye 70, umugore anjyanye 20. Njye wanyereka naho uyu muzungu aba, njye yajya yampa amafaranga yanjye ku gahato, cyangwa reka njye kumurega mu buyobozi. Reka nkubwire mudugu, mudugu urahageze. Genze bite se mugabo? Umva rero, reka nkubwire njyewe mudugudu. Mbwira. Urumva? Njyewe rwose ni ukuri kw'Imana, njyewe umuzungu andiye 70,000, arangije anywarira n'umugore. Ariko abaturage ko mugira ibibazo bitandukanye, ubwo icyo ni ikibazo uzanye iwanjye kugira ngo ngikemure. Njyewe nari nyizanye iwawe, njyewe ngo munshakire uriya muntu ubetinga, njyewe nsubize amafaranga yawe. Umuntu ubetinga, uraseka, hari umushoramari, abantu bose ko Iby'ubushoramari babetinga. ntabwo bindeba, kuko ngiyo nkoze ikosa mu mudugudu muramana. Urumva? Nanjye uriya muntu rero nshaka ngo mumufunge Beti, cyangwa mumuhane. beti irenze umuturage. Excuse me, boss. You have a text message.